Aha rwose ni imodoka yitwa The Ten Van niyo izanye fata ku mavuta ikazana Miss Muheto. Aha ngaha rwose urabona ura mu shoferi yaragiye kubakingurira. Urabona rwose Miss Muheto ari muri imodoka no bita fata ku mavuta. Ese fata ku mavuta we yakoze iki? Miss Muheto agufata amavuta we yabanje no gusuzugura inzego zabanje kumwihaneza kubyo avuga kubyo akora noneho akajya niyemera avuga yuko rwose atazitaba bamuha convocation yanga kwitaba noneho rero fata ku mavuta aho niho yaje gufatwa rwose bamugeshikiriza ubushinjacyaha ariko ubu ngubu rwose aje mu kuburana ngo rero Miss Muheto yasohotse aramanutse ari kumwe n'abapolisi rwose umukobwa mwiza cyane w'umupolisi wambaye neza n'undi muntu ejo nababwiye ko ndi ngageze ku rukiko rwose aha murabona ndi kumanuka ku rukiko rwose Miss Muheto rwose agiye kuza hano ingoro y'ubutabera hano rwose angaha rwose bajye ari muri Kicukiro rwose murabona rwose Miss Muheto mukanya ngiye kumubereka ari kumanuka agiye kuburana aha nafata ku mavuta rwose baje muri ya modoka imwe vani rwose imwe rwose mutwara imfungwa mukanya ngiye kubagezaho rwose mu rukiko mbageze imbere aba n'abantu baje gukurikirana urubanza uko rwaza kuba ruhagaze muri ndi official TV 1 twahababereye rwose ndaza kubereka rwose binjye hanga rwose murabona ari ku rukiko rwose rwa Kicukiro ahani ho rwose Miss Muheto rwose agiye kubana ariko hanga rwose ni ibintu rwose ubona bikaze aho umuntu yaba yarakoze icyaha cyita ko ari ibintu byoroshye akisanga mu rukiko nimukomeze mukurikirane rwose muri ndi official TV mukanya ngiye kubereka Miss Muheto rwose yinjira amanuka nabanje ku rukiko kugira ngo mbanze numve icyo aba bantu bavuga buretse mbereke Miss Muheto rwose amanuka ku rukiko.